Banje kuguha ikaze. Iyi ni Kigali The Trinity Talks Entertainment. Ni inama iri kubera hariya Kigali ka Free Zone, hariya rwose iruhande ya Beka ndetse n'iruhande rwo kwa Makuza, ngira ngo murahazi neza ka Free Zone ihari kabisa. So twihuse cyane rero, iyi nama igamije ndetse guhuza abanyamakuru ndetse n'abahanzi bakomeye cyane bo mu Rwanda. Ubwo ni Bruce Melody ndetse n'uwo bita Tiger B cyangwa se umwite The Ben. Iyi nama rero ikaba ari inama itegura igitaramo babiri bombi bazakora ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2025, ndetse iki ngiki kikaba cyitwa igitaramo ndetse gisoza umwaka, kikaba ari igitaramo cy'uwitwa The Ben. Kugira ngo murabizi neza ko ibi bitaramo ari ibitaramo bikunda kuba mu gusoza umwaka ndetse bigakorwa n'uyu mugabo witwa The Ben. Ngira ngo ubu ngubu ni ubugira kabiri iki gitaramo kigiye kuba, ngira ngo ku nshuro ya mbere nabwo byari byiza cyane, aho uyu mugabo ngo ni The Ben ari umuntu ukomeye cyane. Ngira murabizi neza ko yabashije kuba yagurisha amatike yose umwaka ushize ndetse akaba yashira. Ibi ngibi ni ibintu navuga ngo bikomeye cyane kandi birenze, dore ko sold out cyangwa se kugurisha amatike agashira muri BK Arena ni ibintu navuga ngo bikomeye, byananiye abahanzi bagiye bakomeye. Ngira ngo n'ejo bundi mwakomeje kugenda mubyumva cyane ko uwitwa Davido atigeze akora sold out, nubwo byavuzwe ko ari sold out, ariko byabereye inyuma. Bivugwa ko uyu Davido atigeze agurisha amatike yose ngo ashire. Rero kuba uyu The Ben yabikora bivuze ngo ni umuntu ukomeye cyane, afite ndetse n'ibintu byinshi avuze hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bitewe n'uko abantu bamukunda n'abantu batari bakeya. Urumva kuba yakora sold out yananiye ba Davido ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ngira ngo uyu nguyu ni uwa kabiri ubashije kuba yabikora. Uwa mbere wabikoze ni Israel Mbonyi, ndetse na The Ben akaba undi muhanzi ukomeye cyane ndetse unakunzwe mu Rwanda ugiye gukora sold out. So noneho kugeza kuri ubu ngubu noneho n'umwihariko, ndetse ni igitaramo navuga ngo kizaba gikomeye cyane, ndetse nta gushidikanya aya matike azaba sold out rugikubita, kubera ko hivanzemo n'uwitwa Bruce Melody. Hano navuga ngo ni ibintu birenze kandi ni ibintu bidasanzwe kubona Bruce Melody ndetse na The Ben bunga ubumwe ndetse bagafatana akaboko kugira ngo bazamure muzika nyarwanda. Urumva ko ni ibintu bikomeye cyane. So ngira ngo murabyibuka neza mu mwaka ushize no mu myaka itambutse, nibwo rwahanaga inkoyoyo hagati y'uyu Bruce Melody ndetse na The Ben, ubwo batumvikanaga ndetse ibintu byabo byaragiye birakomera cyane, bigera mu itangazamakuru hirya no hino. Kugira ngo abantu bakurikirana imyidagaduro cyane barabizi neza ko aba babiri bombi barebanaga ayingwe, aho umwe yanyuraga undi ntabwo yahanyuraga. Mbese byari ibintu bikomeye cyane, aho byagaragaraga ko banamutse banahuye rwose baterana ibipfunsi. So rero ni muri urwo rwego n'ubundi ababiri bombi bunze amaboko kugira ngo babashe kuba bazamura muzika nyarwanda ndetse muzika yacu izongere ibyare ikintu cyitwa amafaranga, kubera ko ahangaha hari buze kuvamo akazi gakomeye cyane. Nimba ari abanyamakuru barabona akazi, ndetse nimba ari aba protocol cyangwa se abantu bagerageza kuba batunganya hariya muri BK Arena, ayo ni amafaranga yose ari bugende kwinjira, ndetse n'aba content creators bo ku mbuga nkoranyambaga bari buze kubona icyo bavuga. Urumva nyine ni igikorwa cyiza ababiri bombi ndetse n'igitekerezo cyiza babiri bombi bagize kugira ngo babashe kunga ubumwe ndetse bahitemo gukorera amafaranga ha kugira ngo bakomeze barebane ayingwe. Ndetse harimo benshi batabibona kimwe, dore ko abenshi nakomeje kumva bavuga bati uyu mugabo witwa Bruce Melody ubu ntashaka gukoza isoni uyu The Ben, cyangwa se uti uyu The Ben ntashaka gukoza isoni Bruce Melody. Nyine urumva ko harimo ihangana, kandi ahanini iri hangana uri gusanga nyine ari ryo muri muzika n'ubundi nyarwanda dushaka bumvikane, yego, ariko binjize, ariko n'ubundi bakomeze bagaragare nk'abantu bafitanye competition itari mbi ndetse itagamije kwicana, nk'uko twabyumvaga bikomeza kugenda bivugwa ko ababiri bombi bazicana. Ntibibe gutyo, ahubwo bibe ikintu cyiza kigamije kuba cyakinjiriza amafaranga abanyarwanda bose muri rusange, ndetse nabo ubwabo bagire ikintu babasha kwinjiza. Hano rero ni ibintu byinshi ushobora kuba wavuga, gusa by'umwihariko none aya masaha ngira ngo ubu turi saa sita n'igice, nibwo iyi press conference ikomeje kujya imbere hariya
muri Car Free Zone, ndetse niyo mpamvu nje kubikubwira kugira ngo umenye amakuru aba agezweho ndetse y'abantu babiri uba wikundira, kuko nimba uri kunyumva ndabizi neza ko ukunda The Ben, cyangwa se nimba utamukunda ushobora kuba ukunda Bruce Melody. Nta kuntu wambwira ngo wakunze indirimbo zo muri bya bihe uzandabure ndakwanga ngo ube utazi uyu Bruce Melody cyangwa se ube utamukunda. Nta kuntu waba utazi za ndirimbo amaso ku maso ndetse n'izindi nyinshi inshuti nyanshuti z'uyu musore ngo ni The Ben. Kabisa umusore navuga ngo watangiye bino bintu ndetse wanatugejeje kuri modern music turi kubona uyu munsi, ndetse wakunzwe n'abantu benshi, by'umwihariko abantu bakuze bose ndahamya neza ko bashobora kuba bakunda bashobora kuba bakunda uyu The Ben, ndetse uyu Bruce Melody nawe akaza ari game changer waje abinjiramo, ubona ko kabisa afite imbaraga zidasanzwe ndetse akaba agejeje iki gihe ndetse ari ku rwego rwo guhangana n'uyu The Ben. Birumvikana ko yakoze bidasanzwe kandi afite imbaraga zidasanzwe. Ni umusore kabisa navuga ngo ukundwa hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa hose. Hari abantu benshi bamukunda. So twihuse cyane wenda tugerageje kuvuga ku ngingo nyamukuru uyu munsi, nuko hariya muri Car Free Zone ndetse hakomeje kuberayo ibirori bigiye bitandukanye bigamije kwakira babiri bombi, aho bigaragara yuko kabisa bunze amaboko ndetse bunze ubumwe. Icyo bashaka kwerekana no kuzamura muzika nyarwanda, ahubwo atari ryahangana ryo kugira ngo twicane cyangwa se kugira ngo turwane, ahubwo ribe ihangana ryiza mu by'ukuri rizamura n'umuziki w'abanyarwanda. Sinzi ejo bundi nibwo nakunze kugenda mbona rwose muzika nyarwanda iri kugenda imanuka, bitewe n'uko ntago bano bahanzi bakuru nk'uyu Bruce Melody aheruka gusohora indirimbo kera cyane, nibwo duheruka kumwumva asohora indirimbo, ngira ngo hari nko mu kwa mbere, n'ubundi nabwo hari nko mu kwa mbere turi gutangira uyu mwaka nibwo aheruka gusohora indirimbo. Kandi Bruce Melody bamukundiraga ko afite consistency cyangwa se ko ahozaho, ndetse afite umuhate udasanzwe, dore ko bari baramwise Munyakazi, ari nako nawe yiyita. Ariko nyuma gatoya byaje kugenda bigabanuka, ndetse ukabona ko umuziki w'abanyarwanda uri kugenda ugana hasi, bitewe n'uko aba babiri bombi cyangwa se zino filimi zitari kugenda zigira ikintu zibwira mu bijyanye no gusohora indirimbo, ndetse bigatuma abarundi bisa nkaho bari kugenda batunyuraho gake gake. Nibwo nakomeje kugenda mbyumva. Rero habonetse ikintu nk'iki ngiki, ubundi Bruce Melody bugake gasohora indirimbo, The Ben nawe bikaba uko nguko, urumva ni ibintu byaba byiza kandi muzika yacu yakomeza igatumbagira no hejuru. Nibyo byabaye muri za Uganda ndetse no muri za Tanzania bagiye bayoboye imiziki, kubera ko bafitanye ubufatanye, ndetse muzika yabo ibasha kubyara amafaranga cyane kurenza uko bakigaragaza mu ruhame. Ngira ngo Bruce Melody cyangwa se The Ben ni abantu banini cyane ku buryo bashobora kuba bakora igikorwa cyakinjiza amafaranga menshi, ndetse icyo gikorwa kikajya kigenda kininjiza n'andi. Ngira ngo ibyo mvuga uri kubyumva. Akaba yakubaka nka hoteli, akaba nyine yakora ibikorwa bigiye bitandukanye byinjiza amafaranga alongside y'umuziki. Ndetse murabyibuke neza ko hari andi makuru ari kugenda avuga ko uyu Bruce Melody afite ibitaramo bigiye bitandukanye bigeze kuri 5 ndetse bizenguruka intara z'u Rwanda, ndetse muri ibi bitaramo bikaba bivugwa ko azifashisha uyu The Ben. Bivuze ngo ni manguhe, ndetse bikaba ibintu byiza cyane bishobora kuzabyara agafaranga kuri aba babiri bombi. So nta bindi birenze ronje kukubwira ko gutangariza ko amakuru yose ari kugenda avugwa hariya muri Car Free Zone hariya mu mujyi yose. Kanda subscribe kugira ngo nze kuba nayakubwiraho, kugira ngo nkubwire uko bigiye bihagaze, ndetse no muri aya masaha mu kanya kabisa ndaje byose mbe nabikubwiraho akantu ku kandi. Murakoze cyane.